Yes, reka nongere mfate uno mwanya nshimire mu mwese mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru atandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ari nako kandi mboneraho gukomeza kwihanganisha inshuti abavandimwe ndetse n'umuryango w'umufasha wa Tom Cruise dore ko yamaze gutakaza se umubyara ndetse n'umugahinda kenshi cyane. Yanditse amagambo akomeye tugiye kuba twongera kurebera hamwe gatanu kuri gatanu. Ariko kandi nkwibutsa ko muri bino bihe abanyarwanda turi kwibuka ku nshuro ya 2027 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Tugomba gukomeza kwibuka ari nako kandi twiyubaka tudatinze. Reka ku buryo burambuye turebere hamwe ibijyanye n'iyi nkuru ivuga ko umugore wa Tom Cruise niyo nshuti Ange Tricia ari mu gahinda ni nyuma yaho se yitabyimana kuri uyu wa mbere tariki 12 mata 2021. Iyi nkuru yinca mugongo yasakajwe na niyo nshuti Ange Tricia ubwo yifashishaga urubuga rwe rwa Instagram akavuga ko icyo yatinye kuva kera cyageze kikaba kimubayeho. Aha ndasubiramo amagambo yanditse, yagize ati icyo natinye kuva nkiri umwana kiranze kirasohoye, Imana ikunyakirire mu gituza cyayo papa nkunda. Muyombo Thomas uzwi nka Tom Cruise hano mu gihugu cy'u Rwanda nibutse abanyarwanda ko yashyingiranywe na niyo nshuti Ange Tricia imbere y'Imana mu rusengero rwa Mutagatifu Etienne mu Biryogo. Icyo gihe hari kuwa gatandatu tariki 30 Gushyingo 2013. Sebukwe wa Tom Cruise Yitabyimana amaze kubona imfura ubuheta ndetse n'ubuheture bw'umukobwa we. Abana barimo Ineza Era wavutse kuwa 16 Kanama 2014, umuhungu bise Imena Elan bibarutse muri Kamena 2017, ndetse n'uwo baheruka kwibaruka witwa Elan. Abanyarwanda twese rero dukomeza kukira duti Imana imwakire mu bayo, kandi dukomeza no kwibuka twiyubaka muri ibi bihe bitoroshye u Rwanda n'abanyarwanda turimo. Twibuka ku nshuro ya 2027 Jenoside yakorewe Abatutsi hano mu gihugu cy'u Rwanda mwaka w'1994. Reka rero tudatinze tunyarukire hirya no hino mu baturage bagize igihugu cy'u Rwanda twumve uko muri bino bihe bihagaze. Ese kuri nonsho ya kabiri abanyarwanda bibuka turimo bino bihe bitoroshye bya COVID-19, abanyarwanda ari kubyitwaramo bate? Ese ni izihe mbogamizi bahuye nazo? Reka dukomeze nabyo tubikurikira gatanu kuri gatanu. Igihugu cy'u Rwanda aho kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi bibandanya bamwe mu bacikacumu babwanye n'ijwi rya Amerika bemeza ko bitoroshe kwibuka muri bino bihe bya COVID-19. Abahinga nabo nyene barimanga ko ihungabana ryiyongereye cyane muri ibi bihe ukwibuka bitabera mu ruhame. Inkuru twaza mugenzi wacu Asumta Kabuyi ari Kigali mu Rwanda. Inzego z'ubuzima mu Rwanda zitangaza ko ingamba zo gukumira COVID-19 zabaye intandaro yo kongera ubwiyongere bw'agahinda gakabije mu bacitse ku icumu kuko batabasha kwisanzura ngo bibuke ababo. RBC ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima gisobanura ko muri ibi bihe byo kwibuka inzego z'ubuzima zivuga ko zateguye kuba zafasha uwari we wese wagaragaza ibimenyetso by'ihungabana. Abashinzwe imitekerereze ya muntu bemeza ko muri ibi bihe isi n'u Rwanda byugarijwe na COVID-19 ihungabana ku bacitse ku icumu ryiyongereye cyane. Gane Manuel mfite imfura mu muhanga mu bigendanye n'ubuzima bwo mu mutwe yabwira Dijwi rya Amerika uko bihagaze muri iki gihe. Icyo twasangaga kubera yuko badashobora kujya ahandi bashobora guhurira, ugasanga we yumva asa n'uwashyizwe ahantu mu kato. Bariya bantu bacu cyane cyane bakuze, ibintu byo kuvugana ngo arumva kuri radio, ngo areba kuri televiziyo, hari n'abataba bazifite, abashaka kuhagera akabona habe bashyinguye, akabona ko bashyizeho indabo, akabibuka, yarangiza kandi akumva n'ubuhamya n'amagambo ahumura. Iyo rero ibyo bitabayeho usanga ajya mu bwigunge, ari nabyo biza gukurura yaba n'iyi ndwara y'agahinda gakabije. Birimo rwose kugenda ubona agahinda gakabije kiyongera.
Mungero nyebwana mfite imfura ya hajwi rya Amerika zigaragaza ko abafite intege nke batangiye guhura n'ingaruka z'ubwigunge. Igihe twari mu gihe cyaguma mu rugo, noneho hari umuntu umwe wavuye mu rugo mu masaha genda gucya afata umuhanda yijyana ubwe ku rwibutso. Ahageze urumva yari ari muri krize, umuntu wacunga urwibutso aba ari we ushobora kutumenyesha. Tuganira we yavugaga yuko yumvaga agomba kujya kugera ku rwibutso aho abe bashyinguye. Uhamya ijwi rya Amerika ryahawe na bamwe mu bagore bacitse ku icumu gushimangira ko ibihe byo kwibukira mu rugo kubera icyorezo cya COVID-19 bitaboroheye. Ikibazo tugira n'ubu Pongye yarapfuye, ntabwo tuzi ahantu yagiye. Bamukuye mu rugo bamujyana na musaza wanjye, bagiye babacitse iby'amaguru hariya Kimisagara, noneho ubwo ahantu babajugunye ntawe ukazi. Twajya kwibuka tukajya kuri Nyabarongo tugashyiramo indabo, noneho agahinda kakatwica. Umunsi bwo biraruremereye cyane, ubundi twajyaga tujya nk'ahantu tukajyana n'abandi bakadufata mu mugongo, ariko ubu ntabwo bishoboka. Ni ukwicara umuntu agasenga. Mugenzi we wacitse ku icumu ariko akaba atagira abana, we yemeza ko kuba wenyine mu nzu ari ikibazo kitamworoheye, cyane cyane muri aya mezi yo kwibuka. Ngewe rero muri iki gihe birangoye, mba ngiye nyine nta wundi muntu ndi incike, nta wundi muntu mfite undi hafi, nta bushobozi bwo kujyayo kubera iki gihe cya Kovide, ntawe ugerayo. Ni ko gahinda umuntu aba afite ngo agere no ku rwibutso rw'i Nyamata apfe ku reba abaho bari ashyireho na karaba arire atake. Ariko ubu umuntu kurira urarira uri mu nzu wenyine nta wundi muntu muri hamwe, na Kovide yaradusonje. Wabona ukuntu uri no mu nzu, njye hari n'igihe wabima no kubiteka bikananira nkavuga undicara ku isahane nicare ndi njyenyine, nkumva nabyo nibaza ariko umuntu arabyakira. Ubushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'Ubuzima mu mwaka w'2018 bwerekanye ko mu Rwanda bagera kuri 20% bafite imwe mu ndwara zo mu mutwe, bivuze ko umuntu umwe muri batanu aba afite icyo cyorezo. Ku kibazo cy'ihungabana, ubwo bushakashatsi bugaragaza ko imibare yerekana ko Abanyarwanda 63.6% bafite ihungabana, ariko iyo bigeze ku barokotse Jenoside iyo mibare yikubye inshuro zirenga 7 kuko bagera kuri 27%. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.